ntabwo rero niriza kwa Imana nebe amitsi na ntariye nigeze kubona umukristo yaribeshye bora niyo wiriza mu idini ntari utamenye yaribeshye ajya bombo yego ajya bombo yirije ariko ashiduka kwa kunda ashiduka yiri yego dura rwose arimo ari brosse ngo abwire Imana ngo ndayishura ayitatu mu yandi magambo ngiye no ibyo kwiriza kwawe si ikintu ugiye kunyemeza cy'umubiri it's not physical touch nabwo ari ikintu cy'umubiri ugiye kunkangisha mbese ntugiye kunkangisha mbese kwiriza kwawe si ngiye kurebera kuno appearance yawe yego umubiri wagiyemo ntakintu ugiye kuperforminga nibyo wigomwe nuko kubabara kwawe ntago ari byo bigiye gutuma nsabana nawe ahubwo bigenda bite rero ahubwo isiga witunganye noneho zaburi nshya waba uteganya urugendo imahanga cyangwa se ahubwo witegura gusura u Rwanda igisubizo ni kimwe rukumbi Main Tours and Travels Limited dukata amatike y'indege ya hariho hose tukanatanga ubwishingizi bw'ingendo Travel Insurance waba wifuza gukodisha imodoka yaba iy'iminsi mike cyangwa myinshi ubwoko ubwo ari bwo bwose turayikubonera ku giciro cyiza si ibyo gusa kandi kuko turanagufasha kubona apartment ihebuje iberanye nawe dusanga aho dukorera kuri Saint Famille cyangwa uduhamagare kuri 0788-303-769 cyangwa 0783-982-658 wanatwandikira kuri maintoursltd@gmail.com sanga andi makuru ku rubuga maintoursltd.com Main Tours and Travels Limited. Make the right move. Yes, ndagusuje cyane wo kurikiza abone cyane kwifuriza amahoro y'Imana ngo abane nawe ni plaisir ntaganzwa urimo kukuramuta. Hanyuma ndi kumwe na Professor Sam Byiringiro reka tumwakire atangira dusubuze. Yego murakoze nishimye kongera kubana namwe. Inshuti zaza buri cyane abandi nabaje gushyashya. Dushimana Imana ikomeje kudufasha kuduha umwanya. Ntabwo byoroshye kuyango dukomeze ino iganiro bimeze nka na series cyangwa ibiganiro by'uruhererekane yendi igihe kizagera Imana ibishatse tukareho tuhagarike ariko utarabishaka tukaba tugikoresha n'umwanya rero no kuba namwe ni umugisha natwe twungukiramo iyo tuganira tuba twungukana natwe twitwaka mu bugingo yego urakoze cyane hanyuma reka dutangire dusenga Imana hanyuma tuse tuganira data bo mu ijuru turagushimiye turagwimbaje kubona umwanya mwinshi duhaye tugiye kuganira ibivuga ubwami bwawe ibivuga umurimo wa Kristo muri twebwe ibishaka kunyanga bidukuze bitugeze ku rwego wifuza kutugeraho turagushimye ku bantu bose baba ari ku kiganiro byabanje ndetse n'ugifunguro ugikurikira kino kiganiro bwa mbere turasabye ko ngo twese duhere hamwe umugisha kandi tuwe ko ngo twunke kumenya no gusobanukirwa biza buri kimwe kugira neza twese ugire neza ko ngo ubwami bwawe mujye kugira ni mu izina rya Yesu amen donc j'ai vu Abidjan il dit Abidjan donc attends il vient Abidjan mais c'est où et puis c'est quand? J'aimerais qu'après cette petite prédication, tu ne vois plus Jésus comme tu le voyais avant. J'aimerais que tu vois le sang comme tu voyais. Tu ne peux plus voir Jésus, le petit Jésus. Ce n'est pas un petit Jésus. C'est lui qui t'a créé. Donc vous savez qu'il vient ici à Abidjan. Ah bon? Comme ça? Je descends. Wow! Toi et moi, you and me, on va prier. We want to pray. Alléluia. Amen. Ceux qui m'ont sauvé, ceux qui m'ont guéri, ce n'est pas ma foi, c'est ta foi. Ma propre camarade, elle avait un problème du sein, tard dans la nuit elle souffrait. Elle a appelé son mari, le temps il va venir là, Dieu merci, il était en ligne. Donc elle a capté, elle a écouté ces danseurs là, elle a reçu la guérison. Des gens qui ont été guéris ou délivrés, amen. Parce que c'est difficile parce qu'il y a beaucoup de gens, il y a ceux qui sont derrière, là derrière. Qui sont guéris, il y a ceux qui sont au balcon, ceux qui sont au balcon, ceux qui sont là-bas. Pasteur Christ, Dieu l'utilise vraiment. Elle avait des règles qui étaient coupées, ne venait pas plus. Après Kambuka, elle a reçu la guérison. Si Kambuka passait depuis des années. Attends Kambuka, because since many years. Si Kambuka, tous les matins, tous les soirs. I listen to Kambuka every morning and every night. J'ai dit que je vais venir vivre cela de mes yeux. I'm going to come and live it by myself. J'avais une boîte ici au cou, comme vous pouvez le constater. Et la réunion ombilicale qui était là. The hurry and left. Avec toute la prière de Kambuka, je sais comment le ventre a conduit et mon ventre est tout fini. Gloire à toi, Amen. Amen.
professeur hari ikintu abantu benshi baba Kristo bakora rimwe rimwe bikaba nka doctrine ubundi bikaba nk'umuco ibindi bikaba nyine nko kubikora nk'umuhango kuko wenda bitewe n'itsinda urimo cyangwa se bitewe n'ahantu uri nabande babikora ariko abantu benshi bakaba badasobanukiwe impamvu yabyo kubishobora gutungura umuntu kabaye mubaza bikamucanga niki uyu munsi nifuza ko tuganiraho ni ikintu kirekiranye n'amasengesho yo kwiriza ubusa ese kwiriza ubusa ni iki kwiriza ubusa bikwiriye gukorwa bite ese kwiriza ubusa ninde muntu udakwiriye kubikora kwiriza ubusa kwiriza ubusa kwiriza mwibutsa ko nitumara kuganira iki kiganiro mpita nshaka umuntu witwa Leia nawe ni umuganga nzamubaze kugerekeranye no kwiriza ubusa noneho mu buzima bw'umuntu impact bigira positively cyangwa se mu buryo bwa buri negative kugira ngo abantu barusheho kumenya no gusobanukirwa kwiriza ubusa tujye kuganira spiritual ma rero mu butumwa bwiza kwiriza ubusa icyari cyo kwivuze ibintu byose tuganira kandi nishimiye gukora amatopiki ibintu byinshi mu rusengero tubikora ko twabonye ari babikora kandi kumva n'utabikora gutyo utabikoze nk'uko Imana ibishaka kandi ntawe twarenganya twese tubaho twigana abandi cyane rwose turi ibyo abandi bakora rimwe na rimwe tuba tubona ari byiza ko ntawe igana ibibi yego ariko rimwe na rimwe iyo tugeze mu ijambo ry'Imana ibyo hano no kubikora mu buryo bunoze cyangwa mu kimwe kubikora mu buryo twabikoragamo tugakora mu bundi buryo butandukanye yego kwiriza ubusa ni topic ikomeye no kuvuga ngo iri spirituel koko ariko abantu ugiye niba reka twa kunitangira simba nivuga ibintu bitandukanye kwiriza ubusa ntabwo ari umuco gusa wa Kristo kuko buriya reka narabyongereho kwiriza ubusa ntabwo ari umuco wa Kristo gusa twamutse gusobanura kwiriza ubusa ugiye n'andi madini atizera Kristo haranabikora ndetse haranabikora birenze uko tunabikora urebye Islam igira ukwezi kwa Ramazan yego ikagira ujya n'indi minsi yirizamo yego ugiye mu ba Buddha ugiye mu Jewish aba cyane cyo vuga Jewish ni ya dini y'aba Yuda rikiriho hano kuri kugitaranya n'igikindi cya Gikristo ugiye mu madini ya tubona yose aba Buddha bagira uko biriza aya madini yose tujya twita ngo ni amasekte agira uburyo yiriza muri kwiriza is not ntabwo ari ikintu ntabwo ari tamu y'abakristo gusa kwiriza birusa amadini hafi ya byose agira icyo cyo kwiriza kuko n'amadini amwe anakorera na atanizera tujya ngo ni amasatanisme nayo agira culture yo kwiriza yo kwiriza ubusa ntitubyumve muri kino kiganiro ko iyo tuvuga kino kiganiro twese ntabwo tuba turi rwego rumwe rw'ubumenyi hari umuntu ushobora kuba ati kwiriza ubusa amenya ari iby'abantu biri aho ngaho hanyuma ndajya mu cyo bibiliya ivugaho ariko mbere ubundi ijambo twa kwiriza ubusa fasting ubundi ni terme ya kiganga ni terme ya kiganga kwa kundi iyo wenda gukora ama operation cyangwa wenda gukora kukubaga hagira ibintu wigomwa kujya cyangwa kunywa yego niyo fasting ni ikintu ukora fast niyo nyine ijambo twa fast ni ikintu ukora sibyo kigomba gufata ibyemezo byihuse kugira ngo kubera operation yagiye gukora bitume wiyiriza rero ntago yenda bitinda nko kuvuza tuzabaza abaganga impamvu babyise fasting ni butandukanye ariko ndagaruka muri bibiliya ndajya mu isano rya kera nkwereke kwiriza mu isano rya kera ture no kwiriza mu isano rishya aho bitandukaniye n'umuntu abikore abizi ariko nombanze gusa ngo ufashe yuko kwiriza ubusa biri speech buri madini yose bivuze arabikora kwiriza ubusa ikintu gitangaje muri bibiliya irenga 70 oya ariko kwiriza ubusa mpere mu isano rya kera itegeko rimwe Imana yasabye abantu kwiriza ubusa yego ni itegeko rimwe gusa n'ahantu hamwe gusa ni umunsi bita ngo ni umunsi w'impongano umunsi cyo kwita ngo day of atonement ni umunsi abisirayeli bagiraga rimwe mu mwaka niwo honyine usomye muri bibiliya ndavuga mu isano rya kera ndagarukamo bibiliya itanga instruction cyangwa itanga uburyo bwo kwiriza ubusa nibwo itanga mbese briefing yo kwiriza ubusa yego irababwira ngo kuri uwo munsi w'impongano ntabwo mbisomo ko biri mu bice byinshi bya bibiliya mu barewi mu ba harantu henshi muri bibiliya biri muri za Yeremiya bigarukamo ahantu henshi bigarukamo muri za Ezekiyeli ariko hari umunsi umwe mu mwaka abisirayeli bazanaga ibyaha byabo byo mu mwaka bakaza kugira ngo umutambyi mukuru yinjira hera hahera yego amena amaraso
y'ubwoko bwose bwa Isiraheli yego akoresheje igitambo ari bya bindi bavuga ngo Aroni abinjaga umutamyinjaga ahera ahera agatamba igitambo cye yuko ari cyo n'umujyango we ko nabanze yeze ko nawe yazaga nundi ari umunyabyaho umuntu ari koze yego hanyuma kaza kaza no kuza gutambira abantu bose ubwo gwa Isiraheli igitambo kibyane cyo gitango itambo kimpongano imponga mu nongera ngo bikurikira bafataga ihene byiri ihene imwe bakayica amaraso akava ikitwa ikwipfuye mu kimbo cy'abantu bagomba gupfa amaraso ubundi bagomba kuba baje gupfa ariko kubera amaraso kubera umutambyo hari icyo iyo bantu ntibagipfuye indi nene bakayitongera ibyaha by'abantu ngo bakayiyohereza bakayohera ngira ngo ntabwo tujya muri igihe gitandukanye uriya niyo munsi muri bibiliya aribwo Imana yatanze briefing y'ikintu cyitwa kwiyiriza ivuga ngo kuri uwo munsi mujye muza sibyo ntacyo bariye nta n'icyo bananywe ariko n'ikintu gitandukanye no mu buryo bw'umubiri bambara ibigunira abisirayeli bandi kora cyane cyane biyoronse ivu bisiga ivu ko mu mwanya wo kuvuga ngo turabakozwe n'isoni turabanyakimwaro tuje kongera kuya ngo twongere kora iyo kintu cyitwa purification twongere kwezwa kubwo umutambyi mukuru injiye ahera yego uwo muhango warangiranye na Kristo aje amaze gutandukanya umwenda wa ahera atubera umutambyi mukuru ni ukuvuga ngo nibwo yatengaga indwano basaga kwiyiriza bameze muri ubwo buryo buraho ngaho yego ariko birangije ahari ahandi hantu henshi muri bibiliya bitongeye guhinduka ariko bivuye mu itegeko ahubwo ubona abantu baje imbere y'imana ikamfasha abantu bose biyiriza mu madini y'amasekte ni igikorwa ngo cya purification ni igikorwa cyo kuza kwerezwa imana sibyo buriya nubwo ngo ni ahantu bavuga ngo tuje kongera kwiriye konsa imana ni igikorwa cyo kuza kwimenekera imbere y'imana kubera ibyaha mwakoze byinshi mugarutse imbere y'imana niyo mpamvu amadini hafi ya byose iyo basengana ngo babizi ariko cyangwa niko bose bavuga ngo twaje oya mezi twafashe iminsi twafashe n'imitsi ya purification yego ni aho rero kwiyiriza kuvuga mu isano rya kera ariko nyuma yaho abantu bagiye bakora individual fasting kubikora ku giti cyabo kuvuga ngo umwami runaka turabibona ba Esteri baririza ntaguce mu ijambo hari ahandi mu byanditswe byera mu isano rya kera bagaragaza ko hari nk'igihe Imana yabaga ifite nk'ikintu igiye gukora kibi noneho ngo bakwiriza ubusa baciye bugufi n'ihene zabo n'inyamaswa n'intuza n'amatungo yabo ntarye bigatuma Imana yigarura yes nicyo navugaga kuko kwiriza ubusa yari reconciliation y'Imana yego none uwo munsi wa atonement niwo gusimana ngo muzajye muza imbere ngo twiyunge mwiyanze mbese mwiyirije ubusa ubwo kwiriza ubusa kwabo kwari nko kuvuga ngo turi humble ducishijwe bugufi twe turi abanyabyaha mbese tuje imbere yawe nk'abantu baje kwereka yuko kwaciye bugufi twarambaraye bihita bihinduka rero kandi nibyo usanga muri Old Testament iyo habaga icyago iyo habaga intambara yego iyo habaga icyorezo yego iyo habaga ibihe bikomeye abisiraeli bahise bafata uwo muco wo kujya bajya imbere y'imana nk'abagiye cyangwa nk'abagiye kugira ngo kwiriza ubusa ariko kwiriza ubusa yari manifestation ya outside aho imana ishobora kureba ukuntu bameze ikavuti nanjye rero bwira umuhanuzi yuko nkuyeho cya kintu naho iyo tamu yo muri Old Testament yagaragaraga byashobora kuba ari umuntu ku giti cye byashobora kuba ari umwami abwiraga ngo twambare ibigunira twiriza ubusa byabaga ari ishyano ryabaye byabaga ari ibyaha imana bakuyeho amaso niyo rero terime yo kwiriza ubusa ni icyago ni ukuvuga mbese imana ibagarukeho ni ukuvuga ngo imana yongere ibasange ni ukuvuga imana yongere ibarebane amaso y'impuhwe nka kwa kuri ku munsi w'impongano wa atonement imana yabarebaga ikavuga ngo ibyaha byabo ntabwo byakurugaho byabaga kavadi irabitwikiriye yego sibyo ni nko kuvuga ngo natwe twari tugiye kuba ngo maze ngo abantu bitira izina ryawe ngo bicishe ubwishyu ngo bashake amaso hawe in fact yari iteme kuri kumana ngo mana turi humble twaje rero ubisanga muri rwose muri isezerano rya kera ubu muco rero wabaye karuca ku bayuda ukavuga n'ubwo bayuda ujya amadini y'abayuda n'ubu gikomeje wo kugira ngo igihe habaye ibyago habaye kaga habaye ibibazo habaye ishyano igihugu cyagiye kure haba ujya abantu bagaruka imbere y'imana baje kwikubita imbere baje kwiyiriza ariko nshavuga cya kintu cyose yego wibuke yuko twigize inyigisho ngo twatangire yego twavugaga yuko ibintu byose byashushanyaga igitambo cya Yesu Kristo urakurikira neza yego kizaza guhuza abantu n'Imana amen
sibyo nubwo abantu batryingaga mbese muri kimwe cyatumaga abantu bashaka ubujyo bwa reconciliation n'Imana harimo ino time yo kwiriza ubusa yego najya nize kugira mu isanuro icya abantu baze kubyumva mu buryo babyumvamo neza urumva niyo time niyo yari niyo relationship uretse kubereza amategeko yego no gukora ibisagwa n'amategeko hari n'uwo murongo wo kuvuga ngo iyo abantu baguye imbere y'Imana bakikubita hasi bakubarara Imana igiye bareba iri mu ijuru ikagira ikabagarukaho ahatandukanye rero ni nawo muco wakomeje ndetse netereza yuko nabantu benshi yo biriza ubusa biriza ubusa ko Imana ikureho ibibazo ikureho ibagoye ikureho mbese Imana ibabone yo kwace bugufi uzareba kwiriza ubusa ni terms imeze nka reconciliation yo kugira ngo Imana igire ikikora inabarebereho sasa rero ahantu rero nahamwe niyo mvuba ikomeye muri bibiri uzabona Imana igisho structure zo kwiriza ubusa uretse umuntu wa tournament niyo mvuga kugira ngo twirire niyo mvuga niyo umuntu kwiriza ubusa ni ibintu ta definition ko buri wese yabikora uko byibanga umwe azakubwira ngo iyo niriza ubusa sinjya ku munsi unda akagura ngo hari yo bita kujya saa 12 unda akagura ati hari Mr. Tifunzi kurebwa tari giunwa unaje nigeze kubona n'abasenga ngo nigikoma ngo nibaje ibyo urumva kuko atari ikintu cyabaye structured ngo kibe ikintu Imana ishyira mu rungo yego niyo mpamvu n'uyu munsi discussion zo buryo umuntu yiriza nuko umuntu yiriza biri mikibazo mu buryo butandukanye ariko cyo shavuga nuko muri discussion rya kera byari yo context noneho rero mu isano ishya bigenda biterera yego reka dusome muri Matayo cya gatandatu Matayo igice cya gatandatu bere ku murongo wa mbere oya ntago dira ku murongo wa mbere kanje muri Matayo nange cyo cya gatandatu nubwo ngiye wenda banza ngaje mu wicyongeze kugira ngo bize kumfasha actually ahangaha twarasomye turimo twiga gusenga ariko tujye kwegera hepfo tugende no mukwiriza ubusa kuko ahangaha ni reference tuyumvishe ubwo twamaze kumva mu isano rya kera byadufasha kumva neza icyo bivuga ya murongo wa 16 Matayo 6 murongo wa 16 ikatire ko navuga arabo ngo kandi ni mwiriza ubusa nimukabe kandi ni mwiriza ubwo ngo now nige kwiriza ubwo ntago Imana ntago mu isano rya kera bisano cyo bikwiye ariko bagiye gutanga structure ubu ndo mu isano rya kera ntiberekanye berekanye bibiri yavuze gusa ku munsi wa tournament ariko hano hera kuri uwo munsi bahita bakora uburyo bwo kwiriza ubusa hano rero mu isano rishya ni nko kuvuga ngo none Yesu agiye kubasobanurira niba ajya kwiriza ubushobozi abikora ngaho soma ngo kandi nimwiriza ubusa ntimukabe nk'indyarya zigaragaza umubabaro kuko bagaragaza umubabaro kugira ngo abantu babarebe ko biyirije ubusa urumva bwa mbere mu isano rya kera nabivuze neza basaga imbere y'Imana ko ngo berekane umubabaro kwiriza ubusa kwabo kwari hambu n'uko ngo uje kwerekana ko Imana iturebe muno mwabaro iturebe uko twa nikavuga neza irebe ubujyo twababaye irebe ubujyo iminwa yacu yumagaye irebe ubujyo amaso yacu yatukuye sibyo kandi nawe urebe muhitamo zo kwiriza ubusa hari buti Imana irebe irebe aba bantu uzajya uba neza umve ngo kubera ukuntu umwirije ubusa ngo Imana ikoze ngare atabwo rero aba bantu bagaragaza umwabaro kwiriza kwabo nugaragaza mbese ni painful nuko ugaragaza yuko bababaye kandi koko kuko bazaga imbere y'Imana mu maso y'Imana batarebwa kubera ibyaha n'ibindi byose bagomba kuzana umubabaro n'ikimwaro bakambara ibigunire bakicara hasi kugira ngo byibura Imana ibarebe ikureho urumva none Yesu araje arababwira ati none ibyo mwagaragaza kera mbere y'uko nza ntimukabigaragaze in fact numva ngo inzira mwirizagamo the motive yo kwiriza kwanyu irahindutse kuko the motive yo kwiriza yanyu irashanye isura mangaha Imana kuko nta kindi cyari kwakuraho ibyago nta advocacy ndi bari bafite nta rundi ruhare bafite uretse kuza kubita imbere y'Imana Imana byibura nubwo ino mugiga tumere nabi byibura reba ukuntu amaso yacu agiye kunoguka amaze iminsi itatu kuko Imana hari naho ibyageraga ngo bakanambara ngo imyenda ngo y'intuza sinzi ukuntu bayitaga igaragaza nyine yuko y'ubwirabure ibicocero n'ibicocero kugira ngo bagezana Imana Imana ibone ko bateye impuhwe nyine bateye ko yumva neza Imana bari kubabaro none ikibazo hano haravuze ijini jambo rikomeye ngo sinabantu sinimana yabirebaga ngo wabagabyereka abantu ngo kuko bagaragaza umubabaro kugira ngo abantu babarebe ko biyirije ubusa urumva neza mbese bere kandi kuza kwabo kwa kuri public kwabo ari ikintu bakoze sibyo ngo mbese gihungabanye babone bati kabaye umuntu igihugu cyose mahanga yose amenye ko twirije ubusa ariko in fact none bene ubyo natwe twiriza ubusa ubundi tuko tubikoramo ni sense ya Old Testament isano rya kera
nimvuga kwiriza ubusa kwacu uranda kuvina oya mise myumva ko ari science isezerano rya kera cyo ndumva nyine utumvishe mwongere musubire mu kumunsi impungano ku byemize nokuvuga ngo ubundi sinabareba mu maso ariko byibura nuko ntabareba mu maso byibura ndebe uwo mubabaro ndebe ukomeza none rero yego yesa arimo batero ibyo mwabikora kuya ngo abantu abanone ko mwirije ubusa hanyuma yego hanyuma akomeza avuga ngo ndababwire ngo ndababwire ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo babonye igihembo bese bafite igihembo cyabyo giwanye n'ibyo kwereka abantu ewe turagira ku cyakintu icyacyo kwavuga utarira bisano cyangwa urebe bisano cyakira ngo urebe mo Kristo mwandi magambo uvuga ngo hanuvuga ngo ibitambo sibyo n'imihango ntibyashoboraga gutuma umuntu aza amaso y'Imana ngo imwemere yego yaza yirabura yaza agira ate yaza ameza ate niyo mpamvu twari dukeneye incungu itari hene umutambyi wacu mukuru ariwe Kristo kugira ngo atugire mu noneho rero yego niba rero ataruko bivuze hakeneye kwiriza kumeze gutego hakomeza avuga ngo ariko wehoho ni wiriza ubusa wisiga amavuta mu mutwe wiyuhagire mu maso no kuvuga ngo mu muco w'abayuda icyakwerekaga yuko wishim cyangwa unezerewe cyangwa umuntu ameze neza ngo nuko yisigaga amavuta mu mutwe bakunda gutunganya umutwe cyari kimenyetso nk'iki ni nk'uwabona umuntu wambaye ibintu by'umweru urakurikiye neza ni urabona context uvuga ngo iyo umuntu yambaye ikintu cy'umweru ubibone yuko kamem ameze neza yameze mbese uzabirebe muri seri umuntu kandi yambaye umweru iyo umuntu yambaye ikintu cy'umukara ubibone yuko something wrong yego sibyo hano rero ndashaka kuzana gucya bo yesa hindwish ahinduye uburyo bwo kwiriza abandi birizaga kubera umwabaro kugira ngo basabane n'Imana yego none wowe rero kuko Imana ishaka kuza ndazikuza neza neza uza wariya yimenye warayisobanukiwe ntaguje nk'uwirabura ntaguje nkuje kuko ikigiye kuba ngo wisiga amavuta ukarabe mu yandi magambo njyewe noneho ibyo kwiriza kwawe si ikintu ugiye kunyemeza cy'umubiri it's not physical touch ntabwo ari ikintu cy'umubiri ugiye kunkangisha mbese ntugiye kunkangisha mbese kwiriza kwawe si ngiye kurebera ukuntu appearance yawe yego umubabaro wagiriyemo n'ibiki n'ibyo wigomwe n'ibyo wigomwe nuko kubabara kwawe ntabwo ari byo bigiye gutuma nsabana nawe ahubwo bigenda bite rero numva ahubwo isiga witunganye noneho wisiga amavuta mu mutwe wiyuhagire mu maso wiceshe wiwitumye yego ubusa neza nyine kugira ngo abantu batamenye ko wirije ubusa in fact ha hanu naham kwiriza ubusa kwacu kuguye guhurira na physical appearance na hanu by'abantu bareba ubundi kwiriza ubusa it's reka bivuge neza kwiriza ubusa ni umwanya wawe n'Imana utarimo mbese it's your own benefit ni kubw'inyungu zawe zawe wenyine Imana ngo ikorega publique byaba kuba ari ibintu byose Imana ngo ireba umore wa nireba amaso igira gutari ko kukwiriza kwa hano irimo aravuga ni ikintu cyawe cy'umwihariko ntabwo mbabuje gusa agira amasengesho bafatanya oya ariko ntabwo ari ikintu kiri public bese hanze nta mumaro gifite bese nta kintu wakereka Imana hano inyuma cyatuma Imana yemeza ko wirije ahubwo Imana yavuga ngo noneho we kuyankora tumenya kwiriza gakomeza yego ngo keretse so uri ahiherereye kandi sureba ibyiherereye azakugororera now bihindutse spiritual rero kwiriza bivuye kuba ikintu ndaza gukomeza imbere kandi mirongo itatu ugenda usoma kwiriza bihindutse ikintu kitari hanze kitari hano ku mubiri kwiriza gihindutse ikintu cyubaka imbere kiri ahiherereye yego yego kwiriza ni umwanya wawe wo kwinjira ahiherereye yego sibyo kuruta kugira ngo kwiza kwawe kubukungura ahano inyuma reka bisobanure mu buryo bw'ubutsimbikana mu isano gye cyakera kwiza byabaga ari impamvu iri physical purpose ni indwara ni ibyorezo ni ubukene ni bitandukanye ariko muri new testament mu isano cy'ibya spiritual purpose yego yego reka cyo kintu cyane neza mbese ubundi kwiriza reka byumvikane iri neza yego abantu benshi iyo twiriza kubera physical purpose impamvu z'ubuzima busanzwe yego byakomeye narwaye napfushije nagize gute nagize kandi byo mu isano rya kera nagiye kaga ariko no kwiriza babyubakitse yuko ni umwanya sibyo hano inyuma atariho ureba yego ntutinde urimo urareba
hari nyuma kunyuma uvuga ngo witunganye inyuma nti bakeneye kumenya ahubwo wowe uze wihererane naso now twese tekereze rero kwiriza reka mvuge neza kwiza kwiriza reka nkwishe no tell me yego fasting is not changing God fasting is changing you kwiriza ntibihindura imana ahubwo kwiriza bihindura twebwe ako tugiye mu isezerano rya kera kwiriza kwahindura kwatubaga imana ihindura yigarura bese byari uburyo bwo kugira ngo imana mu buryo bwo hanze n'umubabaro n'ibindi byose imana yigarure igaruke ku bantu bayo yego ariko mu isezerano rishya kwiriza ntago ari ku ngo imana ihinduke ahubwo kwiriza n'uko ngo ngewe hinduke kwiriza mu isezerano rishya so kugira ngo imana itsange kwiriza mu isezerano rishya n'uko ngewe itsange imana It's not God who move, it's me who move. Yego. Because ni urumvishaje ruko ngwino wihereranye naso. Urabona asha kubyerekana ngo hanze ngo kwamaze kubona ingororane. Ahubwo mwimbere urumvishaje ruko tukikamenya tukamenya ngo njyewe I need God dashaka kwegera Imana. For the purpose yuko njyewe mpinduka kuruta uko Imana yo ihinduka. Igiye mu isano rya cyari the purpose ari komeye nuko ngo Imana y'abantu igira iki hindura igira iki kora igira iki kuraho igitandukanye. Rero ngo ngwinowe sibyo wihererane nange. Mu yandi magambo niyo mpamvu ura kwiriza ni imbaraga zo kugira ngo nereke yuko ntari depend. Kuri bino bigaragara yego ko kuri no bigaragara bigaragara aho ngiye ni kuri depending ku kitagaragara yego ah ninza kwerekana umurongo umwe uvuga kwiriza muraza kuvuga ngakomeza ikomeza some yego reka dukomeze hakomeza avuga ngo nimukibikira ubutu ndabwira kuri umurongo avuze ngo kugira ngo abantu batamenye ko yirije ubusa keso ureba ahire kandi so urebye ahire azakugorera naho reka tsone ikintu uyu murongo tumaze kusoma na kabiri uruka twiga gusenga yavuze ngo kinga icyumba uze wiherana naso yego ngo so ureba hiherere azakugororera yego nano vuze kugorora rero bano bagira ngo nuko kwishyura kugorora ni compense ni ugwera ikintu kiri equivalence y'icyo gikorwa kwose Muyani magambo mpaneze yego imana mukwiriza ireba iyo presence yayo waje imbere yayo mu byo bw'umwuka iyo niyo is equivalence y'ikikora cyangwa ubujyo igusubiza ikijyanye n'icyo wakoze yego muyani magambo kwiriza it's your own benefit ni inyungu zawe njya numva no mecha vuga ngo ntago ari igikorwa dukora ko twese tuvuga ngo imana igira ikikora abwo ni igikorwa dukora kugira ngo twebwe twegere imana tujye mu busabane nayo rero umuntu wamenye kwiriza rero ntabwo iriza kwebuza umuceri ntabwo iriza iki kwiriza it's our lifestyle sibyo tutagiye kugira ngo tutagire kugira andi hano atandukanye rero ndashaka kubereka ro benefit nka abantu bamenye ubutumwa bwiza ikintu barije abambaza yo kwiriza yego kuko kandi mondereka no cyabutse ndagenda nkagira imbere data bikagenda bite iyo tugeze mu kwiriza haba iki mu byo bw'umwuka iyo nta yatari by'inyuma aho none ngiye gushaka iby'imbere iby'imbere ese iby'imbere habiki binyungura iki sibyo yego binyungura iki ngo ni njye nafasha yitatu njye nabo bitatu 21 nazo kuna structure nimwe bibiri yatanze yego ayibiri ayumwe sibyo niyo kagwi niyo cyaba n'igice cy'umuntu ariko nagifashe itamenye ngo ikintu afashe kirambere benefit iki icyambere cyacyo navuze ko navuze ngo kwiriza si impamvu y'inyuma ni impamvu imbere mu mwuka yego yego tugiye kureba muri kice cya 17 ahantu ndagira ngo tubasome ko umuntu ngano kuri gukoresha cyane nitumva uraza kumva ya benefit y'imbere itandukanye no mu isano rya kera yego sibyo yego ni umva mu isano rya kera ukaza kumva mu isano rishya biraza gufata ahubwo mu isano rishya twunguka cyane mu kwiriza kuruta mu isano rya kera Mateyo cya 17 umurongo wa mbere Iminsi itandatu ishize Yesu ajyana Petero na Yakobo na Yohana mwene se bajyana mu mpinga y'umusozi muremure bonyine ahindurirwa imbere yabo mu maso he harabagirana nk'izuba imyenda ye yera nk'umucyo maze Mose na Eliya barababonekera bavugana nawe Petero abwira Yesu ati mwami ni byiza ubwo turi hano nushaka ndacingando eshatu hano imwe yawe ndi ya Mose indi ya Eliya akibivuga ijisho kirabakingiriza ijwi rikivugiramo riti nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira mu mwumvire abigishwa babyumvise bikubita hasi bubamye baratinya cyane Yesu arabegera bakoraho arababwira ati nimuhaguruke mwitinya
bubura amaso ntibagira undi babona keretse Yesu wenyine. Bakimanuka umusozi, Yesu arabihanangiriza ati ntihagire umuntu mubwira ibyo mweretswe kugeza aho umwana w'umuntu azazukira. Abigishwa be baramubaza bati ni iki gituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiriye kubanza kuza? Arazo ati ni ukuri ko Eliya akwiriye kubanza kuza akagarura byose akabitunganya, ariko ndababwira yuko Eliya yaje ntibamumenya, ahubwo bamugira uko bashaka. Ni umwana w'umuntu niko baza, umwana w'umuntu niko bazamugira. Nuko abigishwa bamenya yuko ababwiye ibya Yohana Umubatiza. Bageze mu bantu, umuntu araza aramwegera aramupfukamira aramubwira ati mwami babarira umuhungu wanjye kuko arwaye igicuri kiramubabaza cyane kuko kenshi kimutura mu muriro no mu mazi. Namuzaniye abigishwa bawe ntibabasha kumukiza. Yesu yahaye abigishwa be ubutware n'ubushobozi. Yego. Ubwo gufata itoka na sikopiyo no kugira abadayimoni no kugira ibindi byose. Yego. Yabihaye. Hanyuma mu gice baragenda bikura birakunda. Yego. None bavuye ku musozi kubona Yesu ahindurwa, barageze umuntu azanye report. Ati ngiye umwana wange arwaye igicuri. Yego. None kandi kimukubita hasi kiramurembya. None nabwiye abigishwa bawe ntibabasha kumukiza. Kandi ubwo butware yari yabubahaye. Yari deja bari bari mu butware bwo kwiruka, gufata inzoka na sikorupiyo zo kwirukana abadayimoni. Icyo nabasha nyine kwa twumuna murongo. Bari bana nakoze ni exercise. Bana namwe ati abadayimoni bahunze birukanye. Ariko ati nimwishimire ko amazina yanyu abadayimoni bumvira, mwishimire yuko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Urete aba bantu bari mu butware. Ariko bazanye umwe, bazanye umuntu, umwarimu arazanye ntiyakira. Komeza ari ubere y'umuntu kwa yego. Aha, dukomeje rero komeza bavuga ngo maze Yesu aramusubiza ati yemwe bantu b'iki gihe biyobageza batizera, nzagezayo kubana namwe, nzabihanganira kugeza ryari? Nimumunzanire hano. Yesu aramucyaha, daimoni amuvamo, umuhungu ahera ko arakira. Yesu muri bwa butware aramucyashye, umuhungu ahera ko arakira. Yego. Maze abigishwa begera Yesu biherereye bati ni iki cyatumye twebwe bitunanira kumwirukana? Tubwire ibi bintu ko ubutware waduhaye, ibi bintu ko biduhaye mubara namuhiranye ko kuvugira muri public ntihagenze bite ko duheruka ibintu ari byacu ko twirukanye? Mbese umva ni ibintu byari bisanzwe ari ibyabo basanzwe bakora banemerewe batari ko byagenze gute? Turashaka kumenya ikibazo cyabaye kuki umudayimoni atagiye. Akomeza yego. Akomeza avuga ngo arabasubiza ati ni ukwizera kwanyu guke. Ngaho kivuga rero in fact akantu karaza kuza kudufasha impamvu twiriza ntabwo avuze ko badafite kwizera, sibyo? Ariko kwizera kwabo bafite ngo ni to faith, ni ukwizera kuvanze no ukwizera kurahari. Barakuzi ko barabizi ko Yesu bazi ko indwara zikira. Yego. Bazi ko abadayimoni bagenda. Bazi ko byose bikorerwa mbese bafite exercise. Yego. Ariko bakoze doubt, bakoze icyo bita gushidikanya. Ni ukwizera kubangikanye no gushidikanya. Yego. Sinzi ubwoko bw'iriya ndwara, ntabwo zi igicuko cyari cyamugenje, ariko bava ku igicuri ari indwara imwe zimwe ziteye ubwoba. Bageza nuko bazi yuko Yesu akiza, yuko afite n'ubwo butware, ariko bagira ngo icyo bita little faith. Ni ukuvuga ngo bagize uko gushidikanya. Nubwo twizere ariko duturanye no gushidikanya. Urumva neza? Gushidikanya kwacu ntigukuraho nako kwize. Gushidikanya kwacu ntigukuraho kwizera, ahubwo gushidikanya kwacu gutuma tudakorera muri kwa kwizera kwacu. Ndabisobanura gutya, twese twicara ngaha wizera Yesu ukiza indwara, wizera Yesu w'abatuye. None twe tumaze n'umuntu ugenda umenya ubutumwa bwiza, amenya ya mirimo yo nda Yesu yakoze buri munsi, ariko kubera ubwoba, kubera ibyo areba, agenda n'ikintu cyitwa gushidikanya. Nicyo bita kwizera guke. Si uko nta kwizera ufite, ariko muri wowe kubera ukagera no gushidikanya, ufite gushidikanya. Reka nkwereke urugero, wizera Imana uyu munsi wa none ya kwishyura renti. For now ko itunze ikahita yishyura renti y'inzu yenda urimo, ariko urabyizera, ariko rimwe na rimwe uribaza ngo biravahe, biraturukahe? Ese ubu koko yahita ibikora ku wa kabiri? Cyangwa wenda nuvuga gushidikanya, reka bisa neza, kwizera kurahari, gushidikanya nabwo kurahari, ni uguhinyuza kwizera. Ubu nta gushidikanya ataramenya kwizera.
none se ubwo ikibazo ubwo umisengera aho ngaho ubwo ibyo bintu byose wabikorera rimwe wakwizera ukanashidikanya oya kwizera gushaka ko guhana yego ariko kwishizera kugira ukuhinyuza guhinyuzwa n'iki guhinyuzwa n'ibituba mu hanze yego sibyo umuntu akagureka batire kugira umuntu akakubwira ngo njyewe nzi uko byanze bikunze ngiye gusaba akazi urakuje neza aka kazi rwose imana igagakingura imana itanga akazi turabizi iko nokwizera ariko rimwe na rimwe wakireba wareba qualification yawe wareba nani murasaba akazi wareba nawe mwahuriye muri wahuriye no mwahuriye muri mu kizamini icyo gikora cyo bitagushidikanya ariko ntibyakuye kwizera yego urimo uvuga neza nagiye nge nizera Yesu tanza akazi ariko mpageze ndeba abantu bandi imbere ndeba sibyo dushidikanya urumva ntibyarwa na reality nibyo yes aha ntoje kumenya bita kwizera mase ngo 5 senses zanje sense shano kureba guhumurirwa kuvuga kumva no gukoraho bitubesha mwisi nubwo muri twe harimo kwizera idutugisha mu gushidikanya ayayayayayayay sibyo uyu mutsi wanone sibyo uyu mutsi wanone yego cyora kwizera ngaruka ntangugira rwanga twese twizera Yesu kizindwa yego ariko ntuje ujya kwa muganga yego wari umuntu stage agezeho ukavuta ariko uyu muntu nubwo Yesu kizindwa uyu muntu ko mbona ko maso urumva sense yari kugwereza uri no kumva ibyo arimo aravuga uri no kureba kavuse uyu muntu niyo nagira uyu muntu koko nubwo ngiye gusenga ariko uyu muntu koko yava mu ino situation nuko ngo habereho kugira ngo gushidikanya 5 senses zacu zibereho guhinyuza kwizera kwacu kw'imbere ayaya batanye kumva neza ndikubyumva cyane abantu suko batizera ko Yesu akuri ubu tujyagenze yego aravuga ati it's your little faith no kwizera kwanyu guke and believe this nuko gushidikanya kwacu ni kwakuyo kwizera ahubwo kwazanye gushidikanya none rero bigiye kugenda gute uvuga ko nagiye kubwira rero yego yes wandi ushemeze yego cyaza rutuno uvuga nkaba ntimo nyidutekereza kwizera ahubwo atari kwizera niho hataba urumva ahataba kwizera niho hataba gushidikanya yego atari kwizera niho hataba gushidikanya kuko gushidikanya kuva muri sense za sheshanu zinyuranya n'icyo kwizera muri twebwe yego urumva neza ndi kubyumva cyane n'uko nibwo gutware icyo twita kwiriza mu iseno rishya icyo bivuga yego dukomeje rero hakomeza havuga ngo ndababwira ukuri yuko mwaba mufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mwabwira uyu musozi motiva hano ujye hirya wahava kandi nta kizabananira ngamwumve neza arabwiye ati kwizera ko ni kwahindutse ntabwo kwizera kuba arimo kwahindutse kwizera kuri muri Brezil wizeye Kristo akizera imirimo ye ntiguhinduka ahubwo kwizera kwanyeganyijwe no gushidikanya kuko ati nayo ntabwo umukene kwizera kwinshi kwizera si ibiro sibyo ahubwo yashaka ati ntabwo kwizera gato karimo kwizera gato bita kwizera guke ni ugushidikanya ni ukwizera kurimo ariko utemeranwa nacyo kubera ibyo urebesha amaso na 5 senses n'ukureba ukiri aho ngaho mise nibuka umunsi Petero yabonaga Yesu agendera hejuru y'amazi akagira ubwoba Yesu akamubwira ati nimuhumure ni njyewe aravuga ati niba ari wowe utegeka ngendere hejuru y'inyanja nk'uko nawe wabikoze Yesu abitegetse Petero yizera ibyo Yesu avuze aratambuka birakunda ariko ngo ageze imbere ngo agira gushidikanya uko gushidikanya kwahise kugenda gufata kwizera guhinduka zero ni sense y'amaso yamweretse yarabye avuga ati ariko aya mazi ndi hejuru yego nubwo urumva kwizera ize Yesu ariko kwizera yego ariko amaso amweretse yuko sense yuko aya mazi ari umutware agira ubwoba agize ubwoba kwa kwizera kuhita guhinduka ubusa none gushidikanya kugira agaciro ahita agira gutya noneho rero nguyu muro none mwese kwa shifting adute reka mubwire kwizera Kristo twizera ni Kristo yakoze none twakimuka dute tukava mu gushidikanya tukinjira mu kwizera yego twanesha dute 5 senses zacu zitwubatse tubana nazo buri munsi kugira ngo twinjire mu gihugu cyo kwizera yego ubwo iki sibura tutakunze kumubona wanyu umurongo wanyu mavuga ngo iki rero yego ubwo ngo yego wamakujyana rimwe umurongo wa 21 aravuga ngo
ariko bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiriza ubusa. Rero yanageze kuri bene uwo bahita mwitanya nawe umudayimoni wo hejuru. Yego. Ariko bene uwo ushidikanya, wo gushidikanya. Nta kindi kimuvanamo uretse gusenga no kwiriza ubusa. Kuko umurwayi yagiye basiganye ikibazo na Yesu bati kuki uyu muntu atakize byagenze bityo kuki atakize kubi dusanzwe tuzi ko tuko tumaze nawe twabibonye ubikora kuki twabikoze bikanga arabwira ngo nimwe ngo nukwizera kwanyu gute ni ugushidikanya kwanyu ati mwabwira kabuto niyo mwafite ugira kwizera ngo nakabuto kasinapi mwabwira umusozo ugakurwaho ukavanwaho kandi bigakunda bigakunda kandi ibyo murabibashije ngo twari murawufite yego ariko bene uko gushidikanya handi amutonda ngo this kind abanatamo ngo bene uwo mudaimon hano nta mudaimon bavuze bavuze bene uwo bese this kind of bese ushatse kunesha ukwizera gukeye gukurwamo no gusenga no kwiriza ubusa sasa njye kubira no gusenga no kwiriza ubusa ehe ni ko njye cyakumva sasa gusenga no kwiriza ubusa na abantu bazi data bakamenya ubutware bwe bakamenya imirimo yakoze bakamenya umurimo w'umusaraba sibyo bagasigara bakora gusenga no kwiriza ubusa gufite umumaro umwe gusa kuri twebwe kutuvana muri zino five senses ibyo zitwereka kukaduha kuba mu kwizera niyo mpamvu iyo twinyirije kaminukire numve neza bene uwo akurwamo no gusenga no kwiriza ubusa bene uwo urereted kuko nibyo wumvishe nibyo wabonye nibyo wahumuriwe nibyo wa wa nibyo wavuze nibyo wakoze bya bintu bitanu bigize umuntu iyo nirije rero yego mba nabimanuye bura iyo wirije bya affecting azaza bya bintu bitanu bitubesha mu gushidikanya hanyuma bikazamura kwizera niyo mpamvu ari abakristo benshi bahora baririmba imirimo y'Imana ariko bataba mu by'imirimo y'Imana byo Kristo yakoze kwiriza rero ni amahirwe ku muntu umenya ubutumwa bwiza kuko bimukonekta muri cya cyumba ngo kinga wihereye ajya kwiherera akihuza n'ibyo na kwa kwizera kumurimo iyo utiriza ugira kwizera kurimo kutiri active yego iyo wiriza ntabwo gukora kuri ni nko gutunga antivirus muri mashini idakora yego ugira kwizera kw'imirimo Yesu yavuze nka kwa kurimo n'abadayimoni kubara kugira kumeze gute ko na satana karukuza yego ariko iyo wiriza rero uva mu rwego rwo mbese kwa kwizera wakire kurimo rakugeneza kuba active kuko waciye intege za five senses zica intege za five senses zizana gushidikanya mwere magambo umuntu ushaka kunesha gushidikanya yinjira mu kwizera bene uwo ukuraho gushidikanya akurwa no gusenga no kwiriza ubusa niyo mpamvu iyo nkinzi icyumba rero singiye iyo singiye kwereka Imana iminwa yumye singiye kubwira Imana mana tudinanaje na misa ngiye kubwira Imana ngo mana izi senses uyu mubiri utuma ntizera imirimo yawe utuma ntizera ibyo wakoreye muri Kristo Yesu utuma ntizera no unlimited faith njye kwihuza nabyo niyo mpamvu twebwe bitakiri outside ntabwo bikiri umubabaro naho ngiyewe ngiye ahubwo nitunganyije nisize urumva noneho mbese ndi umuntu uri fier uri proud yuko ngiye kujya kwizera kwanjye ngiye kukugira active byagomba kubaho ngo ari umwanya mwiza ngiye nkomenye kwizera kuvuga ngo kwa uyu muriro ushidikanya unca intege unkanga ugira gute ngiye kuhinyuriza mu kwiriza ubusa ko aho muhinyuriza ni ukwiriza ubusa aho za senses zibwira ngo rega I'm not depending on you ntabwo rero niriza kwa Imana rebe iminsi ntariye nigeze kubona umukristo yaribeshye ubona niyo wiriza mu idini ntari utamenye yaribeshye ajya bombo yego ajya bombo yirije ariko ashiduka kwa kundi ashiduka yiriye yego duhura rwose arimo ari brosa ngo abwira Imana ngo ndayishyura ayitatu ntabwo Imana ari ikibazo cy'iyo bumba urimo urajya ngo iminwa yumagaye ngo mumbare ntabwo mvuze ngo mujye kujya amabombo ariko igikomeye si byo ni ukwibutsa n'umubiri nka wubwira ngo wa mubiri we nubwo uriho nubwo ugenda nubwo umpinyuze ariko nanjye there is a time nkucisha bugufi ngiye nkajya gusabana n'Imana ari byo bizamura kwizera kwanjye
bikamanura gushidikanya as more as ubuzima bugira discipline yo kuyiriza as more we enjoying imirimo yo muri Kristo Yesu wize amen niyo munabwi izinyisho tuzigisha izinyisho tuzigisha ntabwo n'izinyisho zisubiza umuntu azinyisho zirakwasengaga tutazi ibyo turimo niba mfashe imitsi rimwe ntabwo ari ikintu ngiye gusaba Imana ikore ngo kidasanzwe ahubwo ngiye kugira ngo nemezanye no kwizera kwanjye yuko iki kintu giye gukoreke kandi gikorewe mu kwizera kwanjye ko ikindi kikancya kuwe imfaka niyo vango nuza gusenga uze wakarabye urubanguje ubona umuntu wakarabye witunganyije ari proud ngiye gusenga ntagiye gusenga amasengesho atuma Imana imanuka ahubwo ngiye gusenga amasengesho atuma nzamuka hajya mu mufuka w'Imana ngakuramo icyo yakoze ku bwanjye icyo yamaze gukora kuko ibyo tugiye gusengera Imana amaze kubikora ahubwo dukeneye kubishyikira kwa kubishyikira no kwizera nuko uvuga ngo aba bantu ubutwara burufite yamaze kuba n'icyo yabwiraga aba bantu kizingwa ribahaye ariko baye challenged kuko kwizera kwabo kwabe gukeye yendwa muntu w'igicuri yaje rabagisenze agira bamurebye bagurashidikanye ariko mwe ngo rero mwebwe nubashaka ko muri bya bintu byanyu muri bwa butware bwanyu when you this kind when yep. akurwamo no gusenga no kwiriza ubusasha bantu bima ngo ikintu cyose gitangiye guhinyuza ubutumwa bwiza yego gitangiye guhinyuza ibyo nizeye icyo kintu nange ngihinyurisha kuko icyo cyatangiye kubihinyuza cyavuye muri za 5 senses yego yego nibyo numva nibyo ndeba nibyo ngira bitano ya 5 senses umutsi nabwiye ngo nariko uzikontrola kumara iminsi 3 udafunctiona ntakwitayo yego uzikontrola kugufata nkakubika reka mwere kurugero na fasting inarenze no kuba gusara ibyo kujya gusa kuko cyo no kubwira telefone kintirugwa cya telefone habwo ngo uyu mutsi ndagufastinze ntago uri ya senses nibwo ndi fastinze kwa kuno umuntu avuga ati nabaho gute ntari gukoresha telefone in fact kwiriza nabuze ndavuje mu kinyarwanda ko fazira 5 senses bazita 5 senses ngira ngo organe de sens mujye muto ifaransa reko twabye ariko ngira ngo abantu babyumva nuko uvuga ngo azubwira ngo uri mutsi yanjye unibuka ko nazira nazo nabwo nubwo ntwaze igitugo ari kuri munsi yanjye rimwe na rimwe ngomba kudeconnecta kandi ubwo urashaka kuvuga ngo niba uvuze ngo ntwaze igitugo ntisera ibi kwiza kwanyu ahubwo nuvuga ngo eka nkajyane neza ku bantu twumva dutinze nuvuga ngo kwiriza ubusa nuvuga ngo za organe de sante eshanu kumva kureba guhumurirwa gukoraho kuvuga yego ibi byose uko ari bitanu nibyo bintu ni intwaro zo gushidikanya no izo ntwaro zo gushidikanya Kristo akwibutsa ko ufite ubushobozi numva ngo Kristo akwibutsa yuko muri fasting akwibutsa yuko ufite ubushobozi bwo kuba wazicisha bugufi ukazitesha agaciro noneho kwizera kukagira agaciro kudafite none ikindi kintu niyo mpamvu fasting avuga ngo sureba hirire azagororera uzahabwa there is equivalence y'aho ngaho ntabwo uzaza gusa ngo fasting imana mbese niyo mpamvu uriya fasting nta nihuriye n'ibyo ushaka gusaba imana fasting ni discipline ni ubuzima ahubwo mise numva yuko byanga bikunda na za organe de sens cyangwa se ibyo bintu bidutesha gushidikanya n'ubundi ni muri ya kamere yacu reka naragufashe niyo mpamvu uriya ukometiriza kwiriza ufite impamvu tukavuga ko ari spiritual purpose kera muri ndisano rya kera birizaga for physical purpose ibintu bigaragara sibyo nabyo tujyumve neza nge rero ntago nkiziza physical purpose ko icyatumaga niyunga n'Imana ngo ugire igikora yagikore muri Kristo Yesu yego rwose sibyo ahubwo ngewe iki kimpinyuza kimbwira ngo ntago bikunda niyo mpamvu buriya reka mvuga nga niyo mpamvu buriya ukometiriza kwiriza nta kintu na kimwe utakova kaminga niyo waba addiction umuntu ngo kirakintu kigenewe addiction ku kintu kirekire uri addicted ku kintu runaka impamvu uri addicted ni za senses z'umubiri zikugira addicted ukore wiriza sibyo niko za senses zigenda zita agaciro kuko umubiri wa communica uramenye ngo uyu muntu muri spiritual sibyo kandi wajuka ntago umuntu ari physical umuntu uko umuntu uri spiritual mugaburira mufata aho ngaho niko uyu muntu agenda yubakika noneho bigasigana za senses ziri under control
y'icyo nize. Ayayayayayayay. Twibutse abantu reka aka kantu abantu bari buze kubyumva ndetse bigira imbaraga cyane ariko babanje gukurikira cyakigisho cyo gusenga. Banakurikira bya byicho twatanye byo yo kumenya umurimo wa Kristo no kubuza cyane kuko ahangana yataka kwizera aho yatakara cyane ataragira kwa kwizera aracyasengera gusa ibi nashaka ko Imana ikora yego kandi muri Kristo Yesu bya nubuzanga hari byo yamaze yamaze kubikora in fact ni ya foto nabwe yaragiri muri Kristo no kugeneza ibyo rero ibyo kandi maze kubikora inkiramo ko kwizera kuri mukwanje mba nubwo butware ahubwo ikibazo ya za sante shamu zero zimyuza nibyo narebye nibyo nubishije na magambo nubishe for example urugero mwese maze bise kumva kino cyorezo kiriho yena ni mini byorezo biriho umuntu wese urabyumva kuko ubwoba ukakwica sense yakoze ubwoba ukakwica niko gushidikanya ara makuru umva hari byo ureba hari kureba future yawe ureba ugana ukara story mwese ibi bero kugira ngo bihinyuze bihinyuze ariko natwe twasenze turabihinyuze nico kintu cyabaye kuri Paulo Paulo munsi yari ari kwikirwa niba ari merita niba ari hehe ngo abantu bari kumwe babona inzoka iraje niba yaramuriye niba yarageze simbyibuka neza ariko ngo bari bari kumwe baravuga bati uyu nguyu yariboze gupfa kindutse ijana ku ijana kuko umva Organ de Sante yarababwira yuko umuntu inzoka iriye byange bikunde yego arahita apfa byange bikunde ariko kubera kwizera kwari muri Paulo rwose ntiyagira ikintu aba abantu bose baratanga baravuga ati koko uyu muntu ni umuntu w'Imana cyane urimo ya nicyo twavugaga nuko ngo mo dushaka yuko kwizera kwacu kuba active mu buzima bwa none mo tuneshesha izi sense shanu kuzishisha bugufi no kwiriza ubusa atari physical purpose kuko ikibazo giye hano abantu birije bose birije kubera ibintu biri physical purpose ariko ntazi uko nsobanukirwa kwizera kwange niko njya mu butware niko na bya bindi bisanzwe nta bisaba aho gombitegeka ubone kangwira umuntu asora cy'ubutumwa bwiza kandi umuntu wiyirije ubusa bikoreka mu buryo kwose kubitangaza izi manyeri z'ibitangaza ko umuntu ari n'imizimenyere mu buzima bwanjye ubone nta kindi kintu cyabaye buri ari n'izaba kumwe ahubwo uzi professor ukaje ko tsi bintu ko umuntu ikintu aradicted yacyo kivuyeho gute ko ntari nzi ko byanjye uzi impamvu uri muri acting uri muri activinga kwizera kwa kuko ibuka twebwe ntabyo ntabwo ari byo dukora nibyo twize nibyo twebwe ntabwo ari igikorwa umuntu akora ukakunda ukabona hari ibintu wabaga utsfanguringa nibyo ameze nk'ingufu ibintu by'ibibazo bitarangira ko yakoreka ni ngwara zigukira ukabona urasenya umuntu kanakize uzi buri impamvu ya byose biraterwa na kwa kwizera kwawe kuri praying fasting urumva mise mbifata nk'urugero rwo kwizera ni nk'itoroshi yaka ariko idashobora kwaka utashyizemo amabuye Nuvango uko ushyiramo amabuye niko kuri buze ku activatinga rya toroshi utiyirije ngo usenge kwa kwizera kwawe kuraza nta kuri buze kubona ikigukoresha cyangwa kubona ikigukoresha rero inyungu zo kumenya ubutumwa bwiza ntabwo ari inyungu zo kugira ngo ugende upfapfana upfiri hari inyungu zo kumenya ubutumwa bwiza ni ukubaho nk'umwana mu butware bwa data yandi kwatangira turanga rero igihe cyose tafashe ntago ngaho reka nkore kugira fata ufashe njya ndeba dukora imitsi 21 7 3 ingahe byonyine fata ufashe imitsi 7 wiriza ubusa ariko for this purpose uvuga ngo imitsi 7 tugiye gusenga yena zaburi cyatu cyo kurunga n'urugero ngo yena zaburi cyagiye gukora imitsi 7 itari yo gusaba isukari itari gusaba iki ituma kwizera kwacu kuba active twinjiye mu twari bw'abana b'Imana mana shimo akoze uko twashize ntago kwizera kwacu kumuvingisha Imana ngo tuzeho nako kwizera kwacu kutuma kwe tumuvinga tukajya kuri kwa kwizera kwacu niyo mu Yesu umunsi satana mugerageza avuye kwiriza yego amazi iminsi 46 undaje jambo yamubwiye urumva nta kintu yamusubije kiri fiziko yego ibisubizo byose yamuhaga byanga biri spiritual yego yaramubwiye ngo araza amwe ati ah vuye kwirize uragarutse rogarutse mu biri sangwe yego ndabona urashonje the reality gira uyu iribuye yego ihinduke umutsima it's a reality is biri muri za senses yego asanga Yesu ari more than senses yarenze za senses arabwe umuntu atungwa n'umutsima gusa ahubwo atungwa n'amagambo ava mu kanwa k'Imana asanga hari ni stock avuye kuvomamo irenze za sense eshanu yeah in fact
uko wiriza ni kuhinyuza za sante cyane byo zikubwira ko zirakomunika yego zirakomunikana uko tiriza uko iza kuri papasi niko za sante zaro zikwereka ibyo zirahungaho njye numva kandi bajya kugira ngo push ngo pray ngo until something happen yego umuntu akagira ngo ngo senga ngo push ngo ngo wan ngo pe ngo amasezwe ngo push ngo ngo pe ya mbere ngo pray ngo ni pray until yes ngo something ngo happen ngo senga ngo kugeza igihe hagize igikoreka yego ndashaka kugira yuko ntago ntago dusenga tunirize ngo kugira ngo gikoreka ahubwo dusenga tuniriga kugira ngo mwitwebwe hagitwe mwitwebwe hagira ikimana ikoramo gituma ibyacu bikoreka as in fact kwiriza ntago ari ikintu ngiye kunyeganyiza imana oya kwiriza ahubwo kwa nyirwa ngumwami ndaje this I'm coming to my late nje mu burenganzira bwanje nje kugira ngo umubyanye muri authority yanjye mbese soke mu gihugu cyo gushidikanya nkore mu gihugu cyo kwizera kwishidikanya kwanza nkabaho kwizera mbese link yo kushidikanya yo kuva muri inzira yo kuva mu gushidikanya ngo ube mu kwizera byo Kristo yakoze n'igimana koze kubgwawe wada umwana ugiye kwase ni kimwe gusa ni ya fasting no ubwo kandi fasting nitumvishe nkaho ari ukwereka imana yuko nababaye oya fasting ntago ari cyose cyukwereka imana yuko nababaye fasting ni ukomunika naza 5 senses zanjye biragoye nyine kuhita ariko biri kumvikana kwiriza kwanjye suko ipantaro yaguye ngo n'iminwa yume yego ngo bitere imana yuko ibona yuko nirije iyo ni yandi ya Old Testament yego ahubwo kwiriza kwanjye ni ukubwira umuntu ngo ushobora kutajya kandi ngasabana n'imana cyane rwose ukubwira amaso yanjye ngo ushobora kudatuma usinzira ukararugucaye ngasabana n'imana yego ukubwira amatwi yanjye ngo ushobora kutemera kugira ibintu byose mbese ni wowe ni urimo urakomunika n'umubiri wawe cobora kuri muri ubwire urimo ubwire ushobora kuba cobora kuba niyo mvura cyane cyane gusenga no kwiriza ubusa ni ikintu niyo nasenga gatatu cyangwa kane mu mwaka cyangwa rimwe cyangwa kangahe ariko nkabikora for the purpose yo kugira ngo mbwire iyi umubiri challenging umuntu ucidikanya yuko unera ko mu gihe cyo gushidikanya yuko hari ikintu gihugu cyo kwizera cyangwa isi imwe se numva yuko ibyo twebwe twita ibitangaza bibaho mu isi ubundi ubusanzwe Yesu aba yaramaze kubikora none ikintu cyo gisigaye nuko twebwe twakira tukanamenya ko ibyo bintu Yesu yamaze kubikora none tukabishyikira bikinjira muri reality urugero niba umurwayi yararwaye arwaye igicuri mu byo Kristo amaze gukora ku musaraba no gukiza igicuri biremo kandi yana bidwe n'umuntu umutware nubwo butware yarabumpaye yarabikoze arangiza duwa n'ubutware ubutware tumaze kubwakira rero ikintu gisigaye nukwinjira muri cyakintu muri cyakirere cyo gushyikira no kwizera ibyo Yesu yamaze gukora bigata bino byinjira muri ya leta ari twebwe abikoresheje sibyo none nkatavuga nti nukuvuga ngo rimwe na rimwe nige tuvuga ngo runaka afite impano yo gukora ibitangaza bikarangira twe twibagiye ko natwe ibyo ngibyo Imana yabidukoresha ubwo butware nange mbufite ariko runaka kabaye tubisunikiraho kandi wenda washobora kuba n'urugero anaturusha ashobora kuba yaraturushije gusobanukirwa icyo kintu yagutanze gutahura yananze guhishirwa icyo kintu Yesu yamaze kugikora arangije we akibamo yemeza ko murugo buzi niyo mpamvu twagira dute fasting yacu iyo bibaye muri ibyo bintu irenga amasaha irenga umwanya irenga iminsi ibiri irenga iminsi itatu irenga umunsi umwe mbese ntibikiri muri mbese ikubera reka mwize igende ubujyohe ukumva nta masaha utaha imana ukumva nta mwanya utaha imana ukumva ntacyo utaha imana abantu abantu bose mu murongo bakavuga ngo bigeze kuzabwira babwira Yesu bati abigishwa ba Yohana bariyiriza ntawe uca kubasoma ngo ariko wowe ntago biyiriza maze bigishwa kuki batiriza Yesu abwira ngo aba baracyari kumwe n'umukwe ngo ariko umukwe nabakuramo ngo baziyiriza uzicavugaga abangaba ntago barimo aririza kugira ngo be manifestation bereke imana ariko umukwe nabakuramo akabapfira akabazukira akakora umurimo k'umusaraba baziriza kugira ngo bihuze n'umurimo w'umusaraba amen amen mane shimwe cyane kabisa njye numva n'ingisho zimwe z'ubuntu bijyana bica babana byisho umuntu akabwisha mu buryo bucipo mana yanjye harano bishize ingisho z'ubuntu n'ingisho z'ubutumwa bwiza bavuga ngo ntago tukiriza ngo ibintu byose no ntago cyose ari ku ibintu byose imana itabikoze kandi cyo tugiye gukora kugira ngo tiranga ahubwo tugiye kugira ngo tuve in reality si twereka twinjiye muri reality y'umwisi y'umwuka
Yego. Hanyuma kitangaje rero. Uzaje kwisara cyo muri rw'Imana. Yego. Uko fasting, uko sing, uko sinambara. Ndacyashimira ikintu. Nicyo wizera. Uzashiduka. Hari ibintu biri kuba applicable biri kuba byimanifesta mu buzima bwawe. Yego. Ntumenyaho wabikuye. Ntumenye nuko byaje ariko usa nk'uwafunguye robine cyangwa wafunguye ubutunzi bw'iby'Imana ifite kuba ngo bigaragare kuza mu bwawe bwa buri munsi. Yego. Sinkeneye kwirwa nk'igishitera mbere na pop spanish bitandukanye kuko nzi uko muri package icyo Yesu yakoze biri included birimo ahubwo ndakwigisha kugira ngo wihuze n'uwo muri mu Kristo yakoze. Professor Busa hari ikindi kintu ubwire bwo nkubaza ntacyo ariko kuko urabona ukuntu no kwiriza bya bintu abantu bakunda atari atari igikorwa rwose muri ati ngiye rwose byagiye kugira saa 10 n'ebyiri numva ngiye gupfa nagagaye imisi itatu igashira wereka Imana umuneke ngo uraza kubaza umuganga kugera inyuma najya mu bitaro ngo yirije kuko arimo arashaka ikintu arimo agikora ngo Imana ntabwo ari ikibazo cy'ibyo ngibyo wewe ni maîtrise ni self control uri muri maîtrise ku buzima bwawe. Aho ngaho ni naho rero inshuro nyinshi usanga kuba tuba tutarasobanukirwa kwiyiriza ubusa no gusenga icyo ari cyo niyo mpamvu usanga inshuro nyinshi unarwana nabyo ugahora urwana nabyo rimwe na rimwe wasenga hashira amasanga umutima ukakurya ukagira batapfarekanirire nabone byose ukamera nk'umuntu wagira ngo ni nk'igihano wihaye aho kugira ngo ubikore ushaka kugira kwinjira hahantu niba ufite intego yo kwinjira hahantu kwihuza no kwizera ko ibyo Kristo yakoze ku musaraba ntago bizakugora ntibizanakuvuna mu bwonko ariko nubikora nk'aho ari nk'itegeko birakuvunura navuga ati sinyenza abona igihe nihaye kirangiye unabibwira n'Imana sibyo aho muri nkaho muri mu muraburana aho muri urubanza n'Imana nkubwo ati ko nakoze iki sibyo ko nge niyirije ubu nturebe ino minsi itatu maze sibyo ayitatu nafashe ntabwo ireba mbese ugiye kwereka Imana ayitatu ntabwo ucyoze Imana yemera ayitatu ayitatu ni ku nyungu zo kunesha gushidikanya kwawe ntinakeneye no kumenya ngo wakoze ayingahe icy'ingenzi ni ukugenda ukagera ahantu ishaka kugera icyangombwa ni uko kandi icyangombwa ni uko we hari ikiri gucalenjinga hari icyo zasenze kiri gucalenjinga yego sibyo kigura ngo no ibi ntibyabaho ibi ntibyakunda dore reba reality reba cyane urasitagura ingana ikintu wowe rero n'ikikora nga ni uko kigura cya kintu kiri gucalenjinga ngo reka nze mbe nkwishe kanze nkwereka ngo ubashe yewe amere yo nganirize reka nkwereka ngo nganirize reality kabikora nkwereka ngo nganirize aho rero kwiriza kwacu kuba gufite impamvu nyayo yego kandi ubuka cyajyanga ngo so wo mwiju azi ubujya gororera mbese mana gamba azi ubujyo reka kandi ko ngo sankusoza nkajyaneho yego so wo mwiju gororera te rero so wo mwiju we hago so wo mwiju afite bya bindi byose waje ushaka ngo waje kugira ngo hinyuze isi so wo mwiju rero we afite umurimo we wo ku reka ngwite wo ku ndavuga iki wo kwishyura wo gutanga ikiguzi wo kugira ngo ripembe afite akazi ko kwa ngo tanga ikiguzi cy'umuntu waje imbere ye bese umuntu waje is at data ndaje isi rikumenyuza ibi bihe bikumenyuza ariko I know sibyo nje ahangaha kugira ngo uyu mubiri wanjye nongere kukubwira yuko atari wo nizereyemo atari ugisubiza atari umpereza ahubwo nje kukubwira ngo ibyanjye bitse muri wowe ko kwizera kwanjye nje mu butware bwanjye so rero sikumva ibyo akumva baje biheranye nawe hanyuma ngo akabagororera in fact agakora noneho umurimo wo kujya kunesha cya kintu utari kunesha wow nibyo kabisa birumvikana cyane ahubwo dore ikibazo kimwe umuntu avuga ngo wakizera utakumvishe cya mbere nturanumva n'ubutumwa bwiza nturanamenya n'umurimo wa kristo uracyabivangavanga nturamenya no gusenga uko ariko nturamenya no kwizera icyo ari cyo in fact uracyafite byinshi byo kugira ngo uzagere kuri rwa rwego niyo mpamvu uzahora muri Old Testament fasting ni uvuga ngo kugera ku rwego rwo kwiyiriza hari spiritual maturity ubundi nta mwana mu mwuka wiyiriza kandi spiritual maturity si imyaka umaze ni ukugenda wandasitaninga kirisitu ni ukugenda umenya kuko paul ngo twe ntitureba kubiriho ngo tureba kubitariho ifata ibiriho n'indi bitureba ahangaha rero ni ukukubwira ngo ahubwo ukugenda umenya kristo umenya umurimo we umenya icyo wakoze ni kugenda wiyiriza abantu bishoboza ngo ifite iki ngo urabite ngo
ngo mfite ibiri yo gusengera umwana wanjye umaze iminsi arwaye kandi ko kwivugana biri emotion no bya emotion ko kumana itandukanye ariko imana nyine umwana wanjye umaze iminsi arwaye imana igira ikikora ahubwo we uyu mwana urwaye amaso arwaye ko n'umwana arwaye arembye yego ariko mu isi y'umwuka mu kwizera yego haravuga iki ari iki ibyo rero nukuvuza kugira ngo izi senses zanjye nizibe ziretse nzamuke numve icyo umwuka avuga nicyo ngiye kuvuga ngo cya kintu cyo dukora subire mu neza yego niyo mpamvu iyo nirije ngira byinshi nigomwa bijyanye na zino five senses zanjye yego nshobora kwiriza singe mu mujyi yego for the sake kugira ngo atagira indangazo yego nibyo navuze iyo ngiye ku musozi cyangwa ngiye andi gusenga ntabwo ngiye gusenga ngo imana yebe imisozi nazamutse ngiye gusenga kugira ngo iyi physical body yandigize bya bice bitatu icishwe bugufi ubundi rega kwizera bahita ngo ni CZM sense ari kudashobora gucamo wace muri eshanu iri separate CZM sense ikorerwa ifite ahandi hantu aho rero niho yo nasenze banavuye muri 5 senses ajya muri CZM sense wow mbaje umva nise ahanga hani wacamo rero iyi telefone aka kazi muri office sibyo ndafatenda imitsi ibiri yende iri jongiye kujyama ariko niho ari muri sangiye bose urashaka ni hatuma hatagena kimwe kideranja muri ahanga gituma utinjira mu cyumba cyawe cya gatandatu yego yego kabisa ndo byumva neza niyo mpamvu nanga ntakunda abantu bakora amasengesho ameze nk'agato ukabaza umuntu rwose ntabwo ari kuvuga ntabwo ari guca intege ariko wiruterura amabuye uvuye ugiye muri banki uvuye ugiye gucyawa wiri usakuza ukabona na fasting wakoze uretse gusakanwa kafunze ariko ntahandi hamwe umubiri wacishijwe bugufi yego ariko buri mpamvu fasting nuko umubiri ucishwa bugufi za sensant hakazamuka umwuka uko azamuka umwuka niko kwizera kuzamuka kwa kwizera kuzamuka niko kuba kwa kundi guca intege si iminsi si amasaha si umwanya si igihe ahubwo we niyo entrainement hanyuma akavuga ngo nibyo hanubwa n'ibintu ibyo bintu hanubwa n'ibintu bikomunikwa mu isi y'ahangaha ibintu byabitse n'umwanya w'ibanga wawe n'imana ubuzima bwita ngo ntukabikorekwa ngo abantu bajye kwiriza ubusa in fact ni ukwibutsa ngo ninge nawe ni umwanya wanjye nawe ni umwanya w'ibanga njye nawe sinzi niba buri gihe iyo ugiye kuganira n'umudamu wawe uhuruza muri saa kugiye kuganira n'umudamu wawe ntabwo sibyo ugira umwanya wawe uganira n'umudamu ukabwira ngaha ni nako buri bundi byari bimaze byari kwiye kuba bigomera ku mana rwose njye aho rwanse wadufasha tukamenya kristo neza tukamenya tukamwizera tukamenya kwa kwizera kwacu kurimo kurimo n'ubutwari kwa kwizera twavuze ni assurance and confidence harimo ubutwari twamara kubimenya ya minsi itatu ya minsi 21 ya minsi 40 ya yindi itandukanye ikaba iminsi yo kuza kugira ngo twidisconnectinge nicyo umubiri utubwira wihuze n'icyo ijuru itubwira yabaga bya byumba byose twirirwamo ku mugitondo ugira nimugoroba sibyo ngo twagiye kumva imana ngo twagiye kumva ko imana ivuga ni byiza ntabwo mbaje kujya kubyumva rwose sibyo ngo twagiye kumva ko imana ivuga ngo twagiye imana avuganye natwe nge ntacyo bintwaye rwose ariko bikaba sibyo bikaba mbese ubundi mu kwiriza ni umwanya wo gukura ntiwatandukanya kwiriza ubusa no gukura mu mwuka niyo mvuye savuze ngo ntabwo umuntu atungwa n'amatsima gusa atungwa n'amagambo ava mu kanwa k'imana uko ukura mu mwuka uko wumva amagambo uziko ngiye nshobora gufata nk'ibiganiro tuba dutambutse n'ibindi n'abandi batambutse nawe twebwe gusa ibintu nk'ibingibi ukabifata ukajya ufata ikiganiro kimwe ukagifata ukagitekerezaho niyo nyigisho ushobora kuyifata ukayirizaho ukaba uti ngiye gudisikonekitinga ngiye gufata inyigisho nongere nyimedite nyirareho nyitekereze ese imana imbwira ni iki cyane twavuze ngo twebwe tumanura nk'abansa enterebuteri umuntu akagenda yishyurwa ariko ngo uzi ukuri wayishyuriwe kuno kwiriza yesu yavuze ko umusatsi usize amavuta koga mu maso kutari ugushaka ntijya kubona ngo kutari ugushaka kwereka imana kandi uzabire iyo twirije hari ukuntu tuba twicaye twereka imana uzabire ukuntu mu byuma twicaye twereka imana ko tumeze nk'abantu bawe twa twanarambaraye twanarambaraye twagize ibitandukanye abantu bishyira udutenge in fact ntabwo uri kukwiriza kosha yewe date birenze ibyo birimo ibindi byinshi buriya uzi ko abantu bazi no gufata umwanya bamaze kwisobanukirwa yego kubana ngiye ko njye kuvuga iki kintu uzi ko uramenye kino kintu njyewe aya masengesho yenda zaburi nshya zategura umutwe yego uzi ko umwanya munini
uwo kumva ijambo no gusoma ijambo kuruta kuvuga mukwiriza kuvuga nibyo ndikumva nibyo nemo ntekeza ko nanze kubivuga oya ati uziko buriya sama saha na bw'Imana kuko niso ureba ibyo ahiherere data already he knows why I'm coming there abwo sha kumfidinga sha kungaburira inese suri kubyumva nuvuga ngo niba wirije ubusa wafasha umwanya uhagije wo kumva ikimana ivugana nawe oru twebwe turashaka kubwira imana imwe n'imwe tukanayibwira nibitari muri gahunda nibyibona bidakwiriye inshuro nyinshi iyo wirije ubusanga ufashe nk'amasaha nk'atatu yo kuvuga none mu byo wanavuze wasana amafuti gusa kuko ntibavugiye muri Kristo Yesu kuko ibyo bavuze byose nta namwe bure no muri Kristo akoze kumusaraba oro aho kugira ngo uvuge ibintu bidakwiriye ubwo umbye guceceka imana akaba ari kubwira ikagufeeding sigefite ubwoba kambyita ubwoba nyine cyane ko ari ubwoba yego sigefite ubwoba yuko sindumva cyane niho ntago mu no kuvuga cyane yego buri impamvu tuvuga cyane umuntu uvuga cyane urya ni sinye ko ntacyo yari yari nakina kimwaze ntacyo urumva cyane buri kuvuga cyane nuko ntacyo uramenye kuko uko ugenda umenya ugenda ugabanya kuvuga ugashaka kumva cyane mu mana kugenda ukura ugenda ugabanya ibyo ubwira imana cyane ukazamura ibyo imana ikubwira cyane gushaka kumva ko imana ivugana nawe cyane kuko butende umuntu ni umuntu wo kwambira ni umuntu wanyine yange wo kwiriza uta muri kuno kwezi niki nshaka gusobanukirwa ndashaka kugira ngo nkure mukomenya imbabazi imana byafite ko uko cyo cyose koze twije kigira efe byanze bikunze nta bese kwiriza kwa cyo kugira papa simuka byanze bikunze so umva hirire azatugorora bigira efe ndimo nshaka kugira ngo nige healing nasha kumva gukira gukiza imana iyo imana ivuze gukiza none niba ari cyo nirije cyo kongutsonukirwe healing niki gukira imana nasha gukiza gukira niki niki ubutumwa bwiza bavuga mu gukira kwacu uzi ko ntobora kumara iyo ya mbere irenga umunani cyangwa 10 ntaragerije amuvuga mva imana yandi ngo arakabivuga ngo mwami vuga nange ndumva ndindi icyumbwira uzi ko tuzaje tugera ahantu kubera kujya tumenya icyo Yesu dushaka no mugambi wacyo ukaza imbere y'Imana uti mwami ndi hano ndi ngiri ngo numve icyo umbwira kandi uko numva icyo umbwira niko nyine nzamuka mu kwizera kimwe muri iki kiganiro gusa muri ibiganiro tumaze iminsi dukora si nkubeshye nge reka nguheze urugero ubutumwa bwiza nyine wamenye mu 2008 ariko nta munota n'umwe nta saa n'imwe ndumva ndamenya aho ni 10% yewe data we ariko suko ntibimenya bwo nuko buriya jyana nabisobanuye uko unyotera ibintu uko mu mwuka tunyotera ibintu niko inzara yiyongera mbese uko ugira ngo urahaze nikongera ukumva urashaka kumenya ukongera ugahaga nk'ubu ndimo navuga nitugenere nko kuvuga hejuru ni gute umuntu atanga ni gute umuntu twumva gutanga ituro gutanga iki ni gute how can be a giver to God iyo mpimana icyo nyiha cyose waba ugicishije mu ituro gifasha umukene waba ugicishije muri mu cyacumi mbese how am I giving iyo ntanga giving nshobora kwiza nka bazimana nyigisha gutanga ubwabyo nabyo birimo kuzamura muri rwa rwego runesha wa mubiri n'ahandi hantu hose ubundi kwiza kwacu kujya kuzajya kuba za seminari kuruta kuba icyo tujya kubwira urugero nisije sinagira tuzabivugaho mu minsi iri imbere uwize nka giving ubundi imana ingi ituvuga muri unlimited favor iyo njya kuyiha iyo njya kuzamura ikofi yanjye iyo njya gukira mu gakebo iyo njya gufasha umukene bugomba kuba ndi kuyereva ituma mpereza imana yego kuko ubutumwa bwiza bwa affectinga buri ruhande rwose rw'ikimana tuyikorera nujya gutekereza urugero ubu namenye ubutumwa bwiza nkamenya umurimo wa kristo nkamenya ibintu kristo atunze muri njyewe ubu kristo tubarana mu cyacumi 10% cyangwa ndi more than 10% cyangwa ntago arimo gusa ahubwo ibyo ufite byose hari ibintu bimwe kubera kutamenya ubutumwa bwiza byagiye bitubika ahantu ariko ngo tujye mu mugisha ukomeye bikatubika ahantu hatandukanye nugera ngo uhagarare ukora niyiririza kuba ngo menye sobanukirwe
ngire kwa kwizera kwanje imana iduza kwizera idu feeding tugaburira ikatugaburira tukazuka challenging aho mubikwa mu biri we ndakuzura nkominika ariko ahantu mavanye ibirenze by'umbwire ahantu mavanze ubutunzi birenze by'unyereka haranze ibyo njya mpumurirwa yego harenze ibyo njya kumbwira ngo it's my reka mbi byarari ryanje mu birajya gumpa sibyo mvuye ahantu mbonye ikiri ikompetse ikirenze ibyo rari igiri praying mavanye ibintu bikomeye uzamenya gute bizava mu butunzi ya iriza ayibiri uve kukwikinisha iriza itatu uve sikugira ngo hagira ikibongo ngewe muri ayitatu ni ibe feedinzwe ibiki bituma ndeba masibishu ngavuga ngo ndumwana umusore ntago ibi ntago kiri byanjye rwose I'm no longer belongs uyu wa mubiri we untegeka wagitsina untegeka ukandazira warariwe actually hano mvuye maze feed ibyo ngaburiwe birenze Urumva nga wakinwe ikintu hari ubwoba wa crise wa bukene bese bya bindi byose challenging biturutse muri senge aha ibyo nagaburiwe biruta cyane ibyo nabonye hano umuntu ntatumwe n'umutsima gusa tumwe n'amagambo vuka no kimana imana ishimwe cyane in fact ukugenda usona kigi ugera ku rwego hari ibintu hinyura mutanavuganye niya resist n'unamenye nuko byaje niyo mpamvu n'umenye ko byaje nyine nti ushidukubona hari ibitazi uko byaje ni nkuko umwana atamenye uko yamenye kugenda ashiduka yamenye kugenda ariko byose byatutse muri feeding mu cyo mugaburira yes kwa kundi yo nkagajya bire yo nkana yeah nguko kwiriza utari uko kwirabura no kuriki ahubwo uko kwiriza kuduhuza n'iby'Imana yakoze yego yewe nigeze gura buri muntu atanangara reka mbwirinze namaze kubona abashumba benshi basigaye no kugera mu biganiro muzi ko ibintu byigishije yego nuko njye nkuri ahangaha kwize neza ubutumwa bwiza prezida twatubona ibitangaza ku munota kundi na byanifatika cyane kabisa mu kintu kimwe kigomera yuko tutabona imirimo n'ibitangaza bya Kristo by'imafestinge nuko tutasobanukiwe ubutumwa bwiza uko niko kuri nicyo kibazo dufite kabisa nacyumvishije aho ni ikibazo gikiri ni ukuri muzajya kandi ibingibi kandi ko tuzi ko wari ubyutse bwa nyuma gospel kandi Imana imuragenda yerekana amasinyo ko ubyutse bwa nyuma tubona cyane bwa butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa ni ukuri mu byutse bwa nyuma hazajya bitangaza bitakene umushumba uri hari imbere yego umukristo ari hagati kuko yasobanukiwe Kristo n'ubutumwa bwiza abwire satani reka mbwe neza abwire umudayimoni umwegereye uri aho ngaho urimo urakobera mu muntu abwire ngo soka mu izina rya Yesu asohoka agende yiruka muzamenya ukuri ko kuzabatura amen umunsi twamenye kukwiriza kwanga tuzahavana ibitabarika niyo mpamvu udashobora kumbwira ngo yo wize ubuntu bw'Imana unmerited favor ukamenya ubutumwa bw'umusaraba ngo is the license of sin no ahubwo ni license yo gukura mu mana for growth professor Turis yaba abantu ibi bintu babyumvaga ariko abantu bafite umwanya wo kubyumva ntibashaka kubyumva bashaka ibintu byoroshye birutuma bamara kabiri cyangwa umunsi umwe bagukomeza bakagira inzara n'inyota ariko nk'ibi bintu byumvishije inyota irashira inyota irashira Kristo niko yabwiye wa muntu uza wa mu Samariya akaza ati nuramuka wakiriye amazi nguha ntuzongera kugira inyota ukundi ariko abantu inyota irabishe ni nayo mpamvu usanga umuntu avuga ngo uyu munsi ndajya kuvomera kwa poso runaka yagerayo agasanga inyota ntishira agahindukira akajya kwa bishop naho ntishire akajya kwa runaka ntishire kubera yuko nta hantu namwe arahura n'isoko y'amazi amara inyota kandi se akamara inyota niyo nyine abwira ati yabwiye ati nta kindi muzize kwizera guke cyane rero niba muzira kwizera guke imenu uyu akurwamo no gusenga no kwiriza ubusa none ikindi kintu kibabaje nuko dusohoje ariko nari kukivuga hari ikintu kibabaje twari buvugeho cyerekeranye n'umurimo w'Imana hari ukuntu aho twagiye tuba henshi twagiye tubwirwa umurimo w'Imana icyari cyo ariko Yesu bamubajije umurimo w'Imana icyari cyo arababwira ngo ni ukwizera njyewe nimunyizera muzamukoze umurimo wuzuye none inshuro nyinshi twebwari n'igihe kwemeza Imana no kugira ngo Imana ihindure imitekerereze yayo cyangwa se no kugira ngo Imana itubone neza bidusaba gukora bya netwe twita umurimo w'Imana kandi umurimo w'Imana oro ni ukukwizera turimo tuganira nyine icyo nyine nicyo twagomba gukora fasting dusobanukirwa umurimo wa Kristo menye ibyo bintu byose ibyo tuyisobanukirwa
kandi uko tuzabimenya ntago ari bidutandukanye nawe ni bidukonekta nawe imana uri muri byo bintu ntago ntago ibintu byose tumenya turimo turamenya ari bituma tujya kureye ahubwo ni bituma tumwegera turushaho kugenda tumwegera niko muri imbyo arembye ngo uko ngo uko ndushaho kumwegera amaso yange ngenda wumuka umuntu akubwira ngo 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 kwirira ngo byavuye mu byo mwisano rya cyaza ngo yes byaje mu mwisano rya cyakera byari outside physical outside ari kubiri spiritual inside wow ahubwo twagomba kwinjira mu twebwe yego ubu twebwe ntacyo tugikora ku cyo atonement yacu rundi mugana cyarabunye gisige niki nuko ikoneka icyakino tangireho ibintu nkora byose suko ngo imana ihindure yego nkora byose nuko imana impindure iguhindure wow professor reka ngushimire cyane imana amari gumugisha mwishye cyane kandi imana ikomeze kukwitaho mu byo ukora byose ikomeze kugwishurira kristo hanyuma natwe turushaho kugira umugisha wo kumumenya ndetse no kumwishurirwa turasoje rero unyemerere udusoreze n'isengesho ariko ndabizi neza ko ibintu turimo turakora bikugira impact nini cyane ntago umunsi washira ntandikiwe n'abantu nka batanu bose bambwira bati imana ikomeze kuba umugisha hari abantu batangiye kudusengera bavuga ati mu by'ukuri turimo turabatuka kandi ko Yesu yavuze Yesu ajya kugenda navuga ati muzamenya ukuri uko kuri rwo kuzaba batura abantu bari kugenda babaturwa ku bintu byari biboshye ariko niba ari ikintu cya mbere kibabaje ni ukuba utaruboshywe n'ibyaha biri direct ngo bikubohere ahantu ahubwo ukaba waruboshywe n'imigozi y'idini yakuboheye ahantu ukaba waruboheye ahantu uzi ngo uri kujya mu ijuru nyamara ijuru utazi n'inzira yayo ngira ngo muri ikintu kimwe na kimwe mu bintu byose imana ikora ku bw'ineza yacu yego in fact umuntu waruboshywe n'ibyo atashobora kugeraho akumva ubutumwa bwiza ahita avuga ati kumbi ni cya kinini naburaga yego yego kabisa kukiniyirizaga ntabona kwiriza kwanjye kwabaye intambara ukiriho uti n'abapagani batiriza barasubizwa sibyo ntabwo twiza ngo twikompare n'abapagani yego urumva nyine wiga kwiriza ukumva ko ntikukibaye intambara ahubwo kubaye for your own benefit kuki umunsi kwa gatatu niyo nafite akazi kenshi yenda kuwa mbere nkaba nafite akazi kenshi kuki najya gusenga ngo nize ngiye gusanga nize iki ni uko ngo challenging uyu mubiri hanyuma ni connecting n'ibyaho urumva urumva niyo natangira kugira time yo kwiriza ahubwo ukumva yo time yawe wayimana ntusigare kompara wenda n'imana nireba ko numye iminwa nireba ko namaze itatu ukava mu minsi n'amasaha ikaba lifestyle yawe ikaba ubuzima nakubwiye umuntu umwe kakaba nigeze kubwira umuntu avuze ngo sinjya nsenga iminota irenze 20 ariko sinjya mara iminota 20 ntasenze yego ntabwo nsenga iminota 20 ntasenze iminota 20 ariko nta n'iminota 20 yarenga ntasenze I'm afraid to pray gusenga byabaye ibintu feelinga niyo nsenze iminota 20 ndabifeelinga niyo nsenze ku gatatu ndabifeelinga sinjye kwiriza kuko kwiriza sinjye kwiriza kuko nabuze ikintu ngo ntabwo nabuze ikintu cyo nubwo imana mana even let me give you one nibi nubwo bihari bikomeye bingoye ntabwo byo nzanya hanga I'm coming to you nje gucalenge ngo uyu mubiri nje kubwira ibindi bintu birenze ibyo uno mubiri si uko abuze ibyifuzo si uko bavuze si uko muzi ibintu byose ariko today nta n'iki ndi bukubwire muri amezi atatu umwaka nta n'iki nshaka kukubwira ko ureba ibyo ahirere just I'm coming to you imbere yawe mu masengesho yenda ni kabiri mu cyumweru ni iminsi atufata ibyo discipline yawe zabona icyo atuje imbere gusa ngo dusobanukirwe kristo gusa umubyeyi wo kumwishukirwa abasikari barenze ibihumbi 700 bose tubasengere bamenye mbese hakaba ibintu birenze ibintu biri mbese bakira ubutumwa bwiza bamenye ubutumwa bwiza busobanukirwa revivizi rero cyane n'ubundi twagomba kugera ku rutare tukinjoyinga iby'imana duhe muri kristo mbese yanzovu twari duhetse yo kwiriza igahinduka tukayiheka rwose rero ntitugihetse inzovu yo kwiriza ahubwo twebwe twicaye hejuru yo kumenya kwiriza neza kutubera umugenga mu izina rya Yesu abandi byarangiye kwiriza byarabaye regime wamutse kujya utiriza ati n'ubundi ati ndimo ndagabanya ibiro nzanye profita nirije ntabwo twiza ngo tugabanye ibiro nziko abantu cyane kabisa ngo reka nyine ngo ndimo ndagabanya ibiro ngo nzanye niza kumanywa ntabwo imana y'ikibazo ntifitanye ikibazo n'amasahani n'ibiro n'ibitandukanye ifitanye ikibazo gusa nuko ufite kwizera guke gushidikanya kuba muri za cinq senses igushaka ngo umenye hari imbere yayo reka dusoze n'isengesho mana turashimye turaguhimbaje kuri uko urongeye gutanga ku bantu bawe kandi nzi ko uyu murimo urimo urakora tuzi ko tuzabona imirimo itangaje urimo urakora kandi umurimo ni uwawe mwami ndagushimye ko twe twakwizeye ibindi byose niwe ubikora kubw'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe mwami
komeza ukore muri twebwe komeza wigaragaze komeza udusure komeza uce muri sabuni cyakwa ngo utumwe bwiza bwa mamare anumenye kuri kubohora turagushimye kubita imirimo abohoka turagushimye kumita imirimo menye kuri umurimo ukomeze kandi wataje mu mwiza muri twebwe uzawusoze ni mu izina rya Yesu amen.